Yes, reka nongere ngushimire kandi nguhe ikaze. Iyi ni Kigali Real News niyo yitubica rigende kugezaho amakuru abari kugenda avugwa mu myidagaduro yabyo mu Rwanda, mu Burundi ndetse no ku isi hose. Ngusaba rero niba ari ubwa mbere dukurikiye, reba munsi ya video kuri subscribe ubundi idukomeze tugende tubana gatanu kuri gatanu. Ngira ngo rero mwatangiye mugenda amubibona ku mashusho. Happy birthday to bamenye cyangwa se Benman Ramadan, umusore wakunzwe cyane muri filimi y'uruhererekane inyura ku rubuga rwa YouTube, ndetse bije umwe bakinana ari umukobwa se cyangwa uyu ukinana n'abamenya nawe, mu magambo yuzuye ibyishimo yifurije bamenya isabukuru ye nziza, ndetse amubwira n'andi magambo atangaje. Ku isabukuru rero y'abamenya yabaye ku itariki ya 14 z'ukwezi kwa kane umwaka w'2021, Bamenya nawe yavuze byinshi ku mukunzi we, ari byo tugiye kugarukaho mu buryo burambuye, ndetse tugaruke no kuri aya magambo Biju yabwiye Bamenya. Ndagusaba rero niba ari ubwa mbere dukurikiye, reba munsi ya video kuri subscribe ubundi dukomeze tugende tubana muri gahunda zose Kigali News igenda ikugezaho. Ngushimira ku mwanya ufata ugagenza ubana natwe. Nkuko rero muri kugenda mubibona ku mashusho, ani Munezero Aline wamamaye ku izina rya Biju muri filimi y'uruhererekane inyura ku rubuga rwa YouTube y'abamenya. Mu magambo rero ye ayakuye ku mutima, yifurije abamenya cyangwa se bosi we umunsi mwiza w'amavuko. Yagize ati happy birthday Bamenya, Imana ikomeze kuguha ibyo wifuza byose, ikomeze no kukurinda. Arangije rero ashyiraho aka video kagufi yashyize kuri story ye ya Instagram ku itariki ya 14 z'ukwezi kwa kare umwaka wa 2021. Arangije andika ati mumfase twifurize umunsi mwiza kuri bosi wanjye, umuvandimwe akaba n'inshuti. Ni ibintu rero bigaragaza imibanire myiza y'abantu bakinana, ndetse bigaragaza ko uyu Bamenya abane neza uyu Biju bitewe nuko amukoresha, ndetse akaba yanafashe umwanya akamwifuriza isabukuru nziza umunsi w'amavuko, aho Bamenya yari yujuje imyaka nubwo atashatse kuyitangaza, dore ko yatanze n'ikiganiro nacyo yavuze byinshi ku mukobwa akunda, nabyo turi buze kugenda tugarukaho muri iyi nkuru yacu. Rero reka nkumwibutse bimwe mu bimwe wagenda umenya ku ifilimi y'Abamenya. Filimi y'Abamenya rero ni imwe muzikunzenzwe muzinyura ku rubuga rwa YouTube, ikaba yaratangiye kunyura ku rubuga rwa YouTube ku itariki 31 z'ukwezi kwa mbere umwaka wa 2019. Kuri ubu ngubu rero igeze kuri season ya 6 kuri episode ya 17. Ni filimi kuri ubu ngubu rero ikurikirwa n'abantu batari bake, dore ko kuri rubuga rwa YouTube imaze kugira views cyangwa se imaze kurebwa inshuro zirenga miliyoni 70, mu gihe imaze igihe kitari kirekire inyura ku rubuga rwa YouTube, dore ko yatangiye kunyura ku itariki yatangiye kunyura ku rubuga rwa YouTube ku itariki 31 z'ukwezi kwa mbere hari mu mwaka wa 2019. Kuri ubu ngubu rero iyi filimi y'Abamenya yagigira abantu bayikurikira batari bake, ndetse n'abantu mu ngeri zigiye zitandukanye bakagenda abatanga ibitekerezo bavuga ko iyi filimi ubutumwa burimo bagiye babukunda. Kuri ubu ngubu rero iyi filimi imaze kwigarurira imitima ya benshi. Benshi kuri ubu ngubu bakaba bayikundira uburyo itegurwa, ndetse n'uburyo igenda itambuka ikoze mu buryo bwa gihanga. Nkwibutse ko rero iyi filimi kuri ubu ngubu episode yayo imaze kurebwa cyane, imaze kurebwa n'abantu barenga miliyoni 3, akaba ari episode ya 11 yo muri season ya mbere yagiyeho ku itariki ya 12 z'ukwezi kwa gatanu mu mwaka wa 2019. Gakurikirwa rero n'indi season ya 3 nayo ifite episode yayo ya mbere yarebwe n'abantu barenga miliyoni 1,500,000, nayo ikaba yaragiye ku rubuga rwa YouTube ku itariki 29 z'ukwezi kwa 10 mu mwaka wa 2019. Rero kuri uyu munsi Bamenya yizizagaho isabukuru ye ku itariki ya 14 z'ukwezi kwa kane, hari imwe muri YouTube channel yahaye ikiganiro mu buryo Bamenya yasubizagamo ibibazo byagaragazaga ko afite ibyishimo bidasanzwe, ndetse akagenda anashimira abafana ku rukundo bagiye bamwereka, ndetse n'uburyo iyi filimi yiwe kuri ubu ngubu imaze kugenda igera ku rundi rwego. Benman Ramadan uzwi cyane no ku izina rya Bamenya bitewe na filimi y'uruhererekane yitwa Bamenya Series akina, yavuze rero ku bijyanye n'urukundo rwe n'umukobwa witwa Uwase Sania Shakira ukina ari umukunzi we muri filimi y'Abamenya. Nkuko rero Bamenya yabitangaje mu kiganiro yari yatumiwemo ari kumwe
na Shakira yavuze ko ibyo akundira Shakira ari umukobwa mwiza ukina ari umukunzi we muri filimi yabamenya abamenye rero yavuze ko Shakira ari umukobwa mwiza cyane kandi wakwifuzwa gukundwa na buri wese yavuze kandi ko hari imico myiza yagize ati ni umukobwa mwiza cyane wakwifuza gukunda benshi bamubona nk'umwana muto ariko ni mukuru mu bitekerezo wenda ni muto mu myaka n'umukobwa wumva ugira gahunda muri make afite imico myiza ku rundi ruhande rero Shakira nawe yavuze icyo akundira abamenya abakina ari umukunzi wagize ati icyo nkundira abamenya kirihariye cyane bamenya akunda nkunda kumubona muri filimi arimo kurira ndetse nubwo Shakira n'abamenya rero ababwiranye amagambo ndetse kuri buri wese akavuga ibyo akudira undi ariko rero bivuze ko urukundo rwabo rurangira muri filimi kubera ko iyo bageze hanze ya filimi buri wese ni inshuti isanzwe ya mugenzi we muri iki kiganiro kandi bamenya na Shakira babazanyije ibibazo bitandukanye bamenya rero mu buryo bwo gutebya yabajije umukobwa Shakira niba akiri usugi Shakira nawe n'amasoni menshi ntiyamusubiza ahubwo amubwira ko icyo kibazo asakimusubiza subiza batari imbere ya kamera mu buryo ubwo gukomeza kugenda ashyira ubuzima bwe mu buryo ubwo kutabusharinga cyangwa se kutagenda ashyira ibye hanze bamenye rero ashoze iki kiganiro ashimira abakunzi be ndetse n'abakurikirana filimi yabamenya aho yababwiye ko batariho nawe atabaho ibi bigaragaza ko agenda ashimira uruhare abantu benshi bagenza bamwereka mu bijyanye na filimi agenda anyuza ku rubuga rwa YouTube rero bamenya kuri ubu ngubu ni filimi yagiye ikundwa n'abantu b'ingeri zose ndetse n'abantu batandukanye bakagenda bashima igitekerezo cyanyujijwe muri filimi ndetse n'abakinnyi bakina muri filimi bagiye babona ibihembo bitandukanye by'abakinnyi bagiye bitwara neza biturutse ku buryo bagiye babona ubunararibonye ndetse bakagenda bunguka n'ubumenyi butandukanye muri iyi filimi yabamenya imaze kugenda itwara cyangwa se abantu benshi aho bagiye bayikunda ndetse bakagenda bavuga ko ari filimi ikoze mu buryo bwiza ngayo nguko rero mwumvishe byinshi byabaye ku uyu munsi mukuru w'isabukuru y'amavuko ya Benimana Ramadhan wamenyekanye nk'abamenya muri filimi y'uruhererekane ndagushimira cyane rero mbonero kubitsa ko iyi ni Kigali Yo News ni ya YouTube cyane igende kugezaho updates zitandukanye zibanda ku makuru abari kuvugwa mu myidagaduro yabyo mu Rwanda mu Burundi ndetse no ku isi hose niba ari ubwa mbere dukurikiye rero reba musiye video kuri subscribe ubundi dukomeza tugende tubana gatanu kuri gatanu muri gahunda zose Kigali News igenda ikugezaho.